Twasanze koko ari amabwiriza akomeye ku buryo twe nka Rayon Sport ntabwo twabibasha. Gusa nk'uko nyine baduhaye umunsi, araza consultation zitandukanye, ariko nk'ubuyobozi mu nama twabaye kiriya, twarabasubije, ndetse twaranabandikiye ko Rayon Sport itashobora ku izi conditions zo muri camp aho Rayon Sport ikora. Yemwe abo mwebwe abanyamakuru, abafana ba Rayon n'abandi bakunze umupira w'amaguru mu Rwanda, murahazi, harazwi, ni uko ari ku masitade. Murabizi ko tumaze imyaka 2 nta bafana binjira ku masitade kubera icyorezo cya COVID-19. Ubuyobozi rero icyo bukora n'abareba muri rusange ni ugukomeza kurwana no guhangana, gutunga ekipe ku munsi ku wundi, izo recettes zitaboneka uko zabonekaga. Ariko rero iyo hiyongereyeho noneho ibikabije, ntabwo Rayon Sport yabiviva, ntabwo byashoboka. Niyo position yacu. Twe ntitureba abandi, turireba twebwe. Twebwe nka Rayon Sport nitwe twireba, ntabwo tureba abandi. Kandi ntabwo mu nama ya federasiyo batangaga option imwe gusa. Ni ukuvuga umuntu yagombaga gutanga, kwemera ibyo yabasha. Ubu ngubu niba mwabibonye, mwasomye amabwiriza neza, mwabonye ko harimo ko ari kujyana ikipe muri camp, ukayitunga, ukayipimisha buri minsi 2, byinshi bitandukanye mu gihe cy'amezi arenga 6. Urumva ko rero ntabwo byoroshye. Ubushize byari amezi 2, ariko iyo experience turayifite, tuzi icyo bisaba. Nibwira ko twe nka Rayon Sport position yacu ni uko bigoye. Ibyo ari byo byose, nka federasiyo izi abanyamuryango iyobora umunsi ku wundi, yakabaye ishyiraho amabwiriza koko aboneye, cyane ko football n'ubundi ikinwa n'Abanyarwanda, n'iy'Abanyarwanda, kandi Abanyarwanda uburyo amabwiriza ashyirwaho, uburyo yubahirizwa, turabibona ko hirya no hino, yaba mu mamodoka, muri gare, mu masoko, mu tubari dutandukanye, ibisabwa. Nibwira ko mu mupira atariho byakagiye ku ruhande cyane. Nka Rayon Sport position yacu, mbisubiremo neza, ni uko ziriya conditions ntabwo twazishobora, bigendanye na situation ya ekipe muzi aho ubutunzi bwayo buva umunsi ku wundi. Tukaba tumaze imyaka 2 aho hantu harafunze. Ubushobozi twari dufite bwari ubwo gutunga ekipe muri conditions zariho, nazo zitari zoroshye, ariko yari ibayeho neza kandi n'abakinnyi barahari. Position yacu rero twayitanze niyo, kandi twanandikiye federasiyo. Baje position kandi twayanditse, ndumva nayikubwiye, niyo turiho.